ishimwe kwakira n'imisa net show uri muri aka kanya mere gute n'icyumweru giciyeho tudaherukana ariko kongeye guranga mu bigogwe kuri iyo mfite nyuma ya performance ndishimye and yeah well climate tano abakonje cyane imvuro imizi nk'igihe bari kabantu babo bafite vibe so byari show yeah gatwe fije kuganiriza ariko kugirimbo yawe nshya na the pen ndirimbo igiye hanze mu cyumweru bite ni projet ari tete yagezwe hite hanyuma muri iki gihe hanze ndirimbo kuri iki yakiriwe cyane ndirimbo uko bivuze projet y'ishasha na the pen yitwa best friend ni indirimbo hashize almost nk'amezi ane ikozwe yego ikakorwa mu buryo bw'amajwi na Loda amashusho yakozwe na John Ellert and yeah ni indirimbo nakoze nyuma za kugitekereza cyuko nasaba Ben ko twayikorana arabyemeraza muri studio twayikora indirimbo irasohoka feedback yari so far nuko abantu bari kuyikunda hose kuri platform zose biragaragara ko indirimbo iri gukora movement Ben ni ya byose ni umuhanzi mukuru ushobora kubona wanabonaga nawe ukiri muto zari inzozi cyangwa ni ibintu byaje n'ubundi uziko namaje no kwiteguza abantu kubera ukuntu nari narashyushye nkabona kandi bitari kurangira vuba ngo tubishyire hanze zari inzozi cyane kuko Ben ni umuntu mukuru cyane noneho kuri njyewe rero ibi ari inzozi zibaye impamo hari amatsiko tujya tugira cyangwa se n'abakunzi banyu bagira cyane cyane ku mikoranire n'abahanzi nk'aba Ben abahanzi bakuru twinjize muri studio vibe byari bimeze gute gukorana n'umuntu nawe wumvaga ko ari inzozi zawe indirimbo ubwayo imiterere yayo cyari igitekerezo mwagiye muri studio mufite cyangwa byari ibintu n'umuntu binaziye muri studio kuko nari kubwiye indirimbo nari narayikozeho mbere yego nza kumusaba arabyemera aza muri studio indirimbo twakozeho rimwe muri studio nyine ni umujama fresh ari very supportive ntago akwereka ibyiza gusa ahubwo akubwira n'icyo ni kibi cyangwa se ntago gihagije ku buryo wakerekera gutya akunda change kandi change nziza so I'm grateful kandi ndamushimira cyane bitatu by'ingenzi bigiye kuri the Ben nibi ari ni umuntu wihangana ni umuntu ukunda akazi ke kandi ni n'umuntu uri supportive okay reka tujye kuko indirimbo yakiriwe rero mbere y'uko impana bagenzi banjye umwanya n'icyumweru gishize ku bwawe indirimbo yakiriwe ite urayibona mu nyishusho ni indirimbo imaze iminsi ibiri hanze birashimishije kuba igiye kuzimba 700 mu minsi ibiri byayo njye bihe binshimisha kuko ntabwo njye mba bimenyere cyane so yeah I'm happy nshimiye n'abandi bose ari hiye hanyuma bwiza wakoranye na Riderman ukorana na Mico the Best ukorana na Danny Vumbi ukorana na Senderi ukoranye na The Ben ukoranye na Bruce Melody amazina manini muri game amazina ntekereza yuko waje mu muziki ubona wakuze ukunda bigenda bite kugira ngo tubone izi korabo nini ukora mu mwaka umwe ugakorana n'amazina abiri manini mu gihugu twinjiza uburyo yaratwuye muri studio ariko twitoje tumenye ubundi biba byagenze bite kugira ngo n'amazina muri approaching kuko hari benshi bamaze yakinye muri game ariko batarabona amahirwe yo gukorana n'aba n'aya mazina kuko bagiye gukorana nayo biba byagenze bite njyewe ura nawe ndambirwa ndagigira niyo wampa umwaka kukurindira ndemera nkakurindira nkazaga nkakwibutsa so nkeka ko kari nabo ni abantu baba bashaka ibintu byiza kandi nkeka ko undi uno munsi atari habi ku buryo batagira itafari ashaka ku musiki wanjye rero ndagerageza njya kubasaba nyine nk'ingingo bakabyemera ya uragigira nuvuga ngo Ben bigutwaye igihe kingana kutubwira ngo ubwire Ben indirimbo ibashe kujya hanze ni kinini ni imyaka oya ntabwo ari imyaka ariko ni nanubwo ari gito reka dusoze ugira icyo ubwira abakunzi bawe no kuri iyi ndirimbo ukomeza kuyireba ariko wenda mbere yuko dusoza hari amakuru yagiye hanze avuga yuko uwitwa Fayzo yatangiye kuri ikorwa ry'amashusho yayo ngo biza kurangira bitagenze neza byari byo byagenze bite kuki ari John Lat wari yaje ntabwo yigeze atangira ikintu kimwe kuri project yanjye wenda yabaye niyo mugiye gushutinga mugira ibitekerezo byinshi byanyu babashutinga video he was one of the directors twatekereje ariko naho zirifuza ko ari John Y shootinga and all the way of Bujumbura araza rero Fayzo I don't know ntabwo yigeze akora kuri project yanjye ntabwo yigeze akora kuri project hari ifoto twabonye uri kumwe na Mbonyi navuga ngo unandika yuko wishimiye guhura nawe Mbonyi mwaganiriye iki yakubwiye ko muri East Africa amaze iminsi agera ari bwari gusaho bimeze bite uyu munsi kuri Mbonyi muri East Africa ni ibintu buri muri wese abona harashya and twahuriye mu kazi kati uganira akazi so yeah akazi k'indirimbo
Yeah, I don't know.